Kukuvuga nabi, ariko wowe wamuvugaho ikintu kitari cyiza akarakara kukurusha. Kubera yagiye kuri tapu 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 saa 6 na nijoro, man, murifuza ko mfungwa. Ubu noneho Cita, reka nguhe amakuru, ni wowe utahiwe. Cita. Mu gihe utaragira ubushobozi bwo kuba wakodesha inzu ngo uyishyure 400,000, urye saa 6 na nijoro, mu gitondo unywe ka cyayi, kamarade arabuzwa n'iki kuza kumvuga? Kamarade we ni umuntu wishyurwa, kamarade ntabwo. Okay, ntabwo nzi igipimo cy'ubuzima ubayemo, ariko ntekereza ko utapfundura udushumi tw'inkweto ku buzima mbayemo. Ntabwo urambona umugore anesha umutwe ngo umwana ntabwo ari kwiga. Wowe ejo bundi wabuze minerval, umwana wawe yicara igihembwe cyose. Biki? Umwana atari kwiga. Wowe minyawe, wowe ushaka kunyigerereza, wowe udafite n'ubushobozi, ufata umwana wawe akicara igihembwe cyose, umwana w'umukobwa mwiza kuriya. Oya. Wagakwiriye kuba yiga, ngo wa mu nzu y'400,000. None se iyo nzu y'400,000 ni wowe uyishyurira, kuyishyura mu mafaranga wariya aba diaspora? Noneho ukamubwiza no kuri, noneho usibye n'uyu mugore Eminyawe yariye miliyoni 3, nta nubwo ari we wenyine Eminyawe yariye. Judite wari umugore wa Safi Madiba. Kuki? Ibyo nubihakana ndazana fact. Ibyo nubihakana, Eminyawe, yuko udafitanye ikibazo na madamu n'uwahoze ari madamu Safi Madiba Judite bakoze divorce, ujya gutangira Eminyawe Empire, niwegereye Judite ukamubwira ngo nguriza amafaranga, bikarangira mwumvikanye ko mugiye gufatanya 50 kuri 50, ubwo ni abantu bangahe? Nese kamara, njye rero nanga kuzana inkuru. Ni amafaranga menshi se? Ngewe dufatanyije iriya cyane, turayifatanyije, ariko yanze kumpa access kandi naramuhaye amafaranga. Iyihe? Iriya ya Eminyawe Empire? Cyane. Bivuze ngo channel ifatirwe n'abantu batatu. Neza kavuga ko uriya mugore uriya mugore kavuga ko ariwe wamuhaye miliyoni 3. Yego ye, umva, njye mfite amasezerano, wowe ahubwo iyo akagenda akayafata akampamagara, tugahura n'abandi i Kigali tukayagabana 50-50, adakuyeho, adaciye ku ruhande. Naba ntahari akanshyirira kuri konti, akanyohereza borudero cyangwa akayampera umuntu ushaka kuyafata. Samusure niwe muntu w'inyangamugayo buriya, nubwo wamusebya. None se wenda ashobora kuba wenda atarayabona. Ibyo bintu wasanga bimaze igihe gitoya, bimaze igihe kinini. Kinini kabisa. None se ko amasezerano twagiranye atigeze ayubahiriza? Naramubwiye, nabanje kumubwira rero, channel yawe nubwo yishyura udufaranga duke, niyo havamo amadolari 5 uzajya utwara 2.5, nanjye ntwara 2.5. Ntabwo uzambwira ngo kuki tutari, kuko ari dukeya ntabwo ntukeneye. Uzajya udushyira kuri konti, naguhaye amafaranga yanjye, sawa. Nabanje kumuteguza, mbanza kubimubwira ati byemeranwaho, ariko ubyumve, kuva nayamuha sinzi ngo hinjira angahe, nta n'ikintu na kimwe. Ngiye naramwihoreye kuko nzi ko dufite amasezerano, isaha n'isaha nzamugira. Ah, ubwo se- Ntacyo azitwaza. Ubwo se ashaka gukina akazungu narara.